nakoseze no kuri umugira wanjye kubera icyo warakaye gutyo ntago warayuriye ako petwara kintu ubutari wakamenya igikize he what tumaze iyo kinyo kituvuye ku mashuri samezi atatu se amezi atatu imagine twayofe mfite imyaka ingahe amashuri se yesu pregnant imyaka imaze kumbana 23 umwana yesu ubwo 23 urumva ari myinshi ahona nakeneye kwishakira umugore nkabyara nka kayije ko hera nafite 29 katari yashaka se kuki ushaka gushaka ufite 23 koko ayabyo ni ibazo by'umuntu usha wende urabyo n'ubundi uri muto ni wabi nubwo ndi muri umuntu undusha imyaka ingahe si 5 harubwo ari myinshi eh ugeze gana pa kuri imyaka yagiye kurekeza 6 nese ubwo urumva ari myinshi kuriyo nta kugira inama wakihanganye koko warusigaje umwaka umwe ukayasoza nagumya kumenya umutumwanje uyu ariko tuze papa ntagiye kuza umugisha inama rakugira eh bitte byanisha ako umwamwuzu uyu mujinya nibiki mu muri mubiki ako papa niki se uriya muhungu wa mwiza ibyo ni mugoro ninje ndeye kasendi nyoko ko yaraka yese ahubwo mbwira icyatumye araka umva rero papa tumaze nk'amasaha abiri tuganira ambiye ko rwose amaze imyaka myinshi ari mu rugo urare ibintu by'amashuri byarahagaze kandi ngamaze kugira imyaka myinshi 23 yose ngagiye kwigendera pe ashaka umugore ngagiye gushaka umugore kitumva ni igikize arumva arumva ibyo ryarimbye sha ako papa wewe narakubwiye ntago uje twegereza ngo tuganirize ugize ngo wa mukobwa wo kwa runaka namurangiye uwo mubakire ahubwo se ntagiye mu gikari irukanka udasanga yagucitse mu gikari eh sawa ndaza ku Yesu we uyu mugabo ashaka kubasambana Jena nago nakaraba n'urukumbuzi nazanye. Ariko Sheri. Wowe wibagiye corona imaze iminsi. Hey, umuntu muri kwingingira gukaraba muri iki gihe ninde? Ubwo nasorasa mbese ubundi se ko karenzwa n'ibyunzwe kavuye. Ndebera ubundi umwanyi nera. Dore ko busa umva ndavuze ngo taha. Are, paka. Yesu we. Uyu mugabo ashaka kubasamba. Ugize ngo ashaka kubasamba. No, no, no.